Yeah. What? Alo! Abayobozi b'amadini n'amatorero bose bahageze. Okay, ab'ubukorikori. Ndumva bitabiriye, bamenye neza isaha y'inama. Mama, ndamuhitana mama wa imyaka 3 maze muri, reka muhitane na nsubire. Papa, kiriya gisaza mama waratinga mwicako. Reka tuza tugereye, tuza tubanze tugereye. Umuyobo. Tuza tugereye. Mbabarira muhitane nsubiremo. Ubu se muvuye nakwirukanseho ndi gukora ubusa ku buryo ushaka kongera kwicana wowe? Mwagabanyije amagambo tukajya mu gikorwa tugiyemo. Muyobo. Tugereho turebe. Mwambabara nkamuhitana ko. Kandi urasubiramo. Imyaka 2 muri gereza uzira ubusa. Yaka. Ukaryama ugatekereza. Yaka. Niko François, waramutse utesha. Ngo kumenyera ko nitwa Fani bizasaba iki ko? Hajya ni Fini. Ye. Amakuru. Amakuru nayanga rwose, ngiye ibindi ikomeje kungaragura pe. Ibi ntabwo nzabivamo. Mu gicuku nari ngiye kugusanga iwawe. Unsanga hehe? Mu gicuku. Nuko umugore aracari maso. Ako muze, nakubwiye ryari ko utazongera no kubona mu maguru yanjye? Nakubwiye gute? Byari buriya ntago bizongera. Ariko nyine reka nkubaze. Na nizi saha uri kubona icyo kibazo tukuye kugikemura dute? Ese tugikemure gute muze? None umunsi byasakaye uri kubona udashaka kunkorera ibara. Erega ibara hano ni ikibazo, erega umugabo wawe aramutse atashe agasanga uratwite, ntuse uzamubwira ngo wayikuye. Warindiriye icyo uhamagare. Ariko umuyobo, noneho amakuru nsanze muri gereza ngo n'umugore wanjye yamuteye inda. Unyumvire. Umuki? Nanjye ndarongora mushiki. Ndarongora mushiki ndagapfusha ruka. Ubwo se waba umwishyuye ahubwo urongora umugore we. Tubana urantutse. Ariko se mama nacyo. Ubu narakenze ndabona koko yakanguragira uti ni nyogosenge wankoze y'ibibi. Ubwo se kwandongoreye umugore. Umukazana ndongoye mushiki we hari umukeba. Uretse gato. Mube muretse gato giye hari ikibazo nshaka kubaza Yaka. Ikibazo kimeze gite? Yaka, bavuze ngo umugore wawe yaryamanye nande? Bishatse kuvuga ko Yaka byaramunaniye. Inkuru ziwanyakira binanira. Okay. Byarananiye ndi muri gereza Yaka byaramunaniye yisunga se ariko urase. Ko nari muri gereza sinamubonye. Ubu ngo ibintu muri mu byanca. Ye nababwiye ngo nshaka kwibariza Yaka uriya mugore wamukuye. Kwe ku muhanda. Ku muhanda haba abagore? Yaka ceceka abana ngo amata ava ku igare. Nari ngiye mu bibazo bya wa musaza. Yaguze ku kiro. Babwire we ntacyo ndaje musinyire reka mu bibazo. Amasegonda nahita mugire dukemure ibibazo njye no mu bindi gukora njye. Sibyo mama. Abariye Yaka. Ubundi muzehe ntabwo azi yuko umuhungu we yafunguwe. Ntabyo aramenya. Yaraye he? Numvise ko yaje ejo. Oya namuretse hari aho yaraye ndabizi. Navuze nti muzehe tumutungure ngiye umumbarize icyatumye amfungishiriza umwana. None hajemo ko Yaka byamusanze ko uwo mugore yaba atwite. Nyamara izina ry'Imana ngewe ntabyo nzi. Yaka kuko inda yaba ari yamuzehe. Muri gereza amakuru tumenya amakuru kurusha mwe muri hanza. None nabwo niki se ko umugore wanjye ngo asigaye aryamana na papa. Ako mubyeyi hari ikibazo nshaka kukubaza. Ngiye ndi kumva ikibazo si Yaka, ikibazo umukazana nta nubwo ari. Ahubwo wowe Njyewe uretse- mubyeyi w'umumama, Mana yanjye. urera ute umuntu urera umwana utora abagore? Aramfungishije. Ziba wanshagewe. Aramfungishije nzira ubusa. Ese yari bumwigishe Arangije. n'akazi. Adongoreye umugore, mwaretse nkamubamba kuko. Yaka, utuze twumvikane. Icyo mumpamagariye nicyo ngiye gukora, yego. Umva. Turi Ikibazo. kujyana, bwira umwana wawe atuze Okay. cyangwa se Muyobozi. mubwire ko ikibazo cyakemutse. Njyewe namaze no guhamagara leta. Muyobozi. Igihari, ndagira ngo yakamfashe abagumye dushaka ahantu abari. Ntabwo aya mahame Twinjire. mfite ntabwo yajya Ntabwo mu rugo. natuma yinjira Muyobozi. mu rugo. Wikwiriza, ni wowe urera nabi. Nyine byaduciyeho turiyeranja, ariko nyine dushakisha inzira yakemura ikibazo. None ushatse kuvuga ko njye nakuramo inda rero? Hubuzamo. Ntabwo byashoboka ku myaka mfite, njye ngakuramo inda. Ariko wajya urareka kuba igicucu. Ntabwo nakuramo inda da. None se ubundi wabikoraga ubizi neza yuko utazava? Si nk'ubundi ubu ko byarangiye ko rwahanye inkoyoyo. Jana nari ngiye mu nama. Nibabe bayiremba. Ugiye hehe? Eh? Ugiye hehe? Nari ngiye mu nama iri kuba, twongeresha. Ndekura muze, ndekura, nta soni. Twongera iki? Twongera iki? N'ubundi ko twagize. Twari tugiye kongera iki? Twari tugiye kongera iki? Nyine dukuririze. Utongera kunkoraho. Kundi waranyoye ibiki? Aho waraye waranyoye ibiki cyangwa wabyutse unywa ibiki? Mama, mama. Umva, twumvikane. Namwe mwese murahari, sibyo? Uyu mubyeyi n'umuhungu we bambwiye ko bafite ikibazo, sibyo? Yaraye amenyesheje ko uyu mwana yafunguwe, ambwira ikibazo afite. None ndabona aho kugira ngo mureke tujye kureba muzehe dukemure ikibazo, murashaka hari mwe kubyikemurira, sibyo? Mutuze tugende. Icyifuzo muyobo, yaka ku mahane afite, ntabwo twakwinjirana mu rugo ngo ahure na se, byaba ari ibibazo. Nabaretse twebwe tugende mumbarize muzehe icyatumye amfungishiriza umwana. Cyane cyane urumva noneho hajemo n'ikibazo cyo gutwita. N'ibibazo ubwo umukazana uri mu rugo ni mukeba wanjye. Bwire Icyo rwose. kibazo kirakemuka, twamaze Tugende. guhamagara ubuyobozi buri hejuru. Yaka, tugende. Kuko ntabwo yaka. Yego, yihishe hepfo y'igipangu. Yaka, muramusiga wenyine bikunda? Oya, Reka oya, tuze. oya, Ndagusabye, turaba tuze. turi kumwe. Sibyo? Turaba turi Njyewe- kumwe, ndi inshuti Njyewe ye. muyobo, ngenda tuza, twebwe muri gereza turiga Twagiye muri kuntindira. z'amategeko. Muri kuntindira. Ndagusabye, Genda. tuze. Tugende. Tugende dukemure ikibazo, ariko Ngo tugende. Ndana muri migari. Mwebwe nimuze, njyewe umwanzuro nawufashe. Ariko nzana sere, nzana gihotora kiriya gihe. Aho ngaho. Natuje muyobo, natuje. Kuva yakabaye hano. Nze murebe mu maso. Niyo wanteye ntirakemuka, none ngo usubizemo indi. Karindagire. Iswara. Kabwira bwira. Umva rero nkugira inama. Abo ngabo mwari mujyanye se nibo Nta baje wundi kumutwara? ukomangaga guca atari uw'iwanjye. Dore kabira, sohokera mu nzu muzehe, sohokera mu nzu, sohokera mu nzu se, sohokera mu nzu. Ariko wareka nk'abandi mu Sohokera mu nzu, genda. Umubwire ko nagiye mu nama. Nsohokera mu nzu uzankorera ibara. Yewe. Ugeze hehe? Ariko se mwakinguye? Abantu nabo batuma ngira iseseme rwose. Ese ni mwebwe? Hehehe. Fani, wandaya we, wandaya we. Ana, tuze, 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 agabanya. Kandi se ni ibiki mwabukwe mwiza rwose? Tuze, ariko mureke. Ndashaka kumenya unyihorera, nta kintu ndi bukore, nyihorera. Ni ibiki se? Ni ibiki se kandi? Njyewe mwibariza Fani, njyewe nawe dupfana iki? Ese uri mwabukwe wanjye mwiza rwose? Mabukwe wandaya we, ndi nyokobukwe cyangwa ndi mukeba wawe? Muzehe hari. Mana yo mu ijuru, hari ibintu mba kwihanganira biri kunanira. None se ni ibiki? Reka umuyobozi akemura ikibazo. Tuza dukore ikituzanye. Urabizi ndakubaha. Uramenye utihariye. Mwabukwe, urabizi ndakubaha. Izina ry'Imana, uratwite? Ntabwo ntwite. Izina ry'Imana, utinya Imana yo mu ijuru, uratwite? Ntabwo ntwite, ni ukuri ko Uri niko. mukuri. Nari nayikuramo. Utihanire. Mbabarira uhamagare muzehe, mbabarira umuhamagare, mbabarira umuhamagare. Wegerwa. Ese arimo wamusizemo? Va ku zuba. Muzehe. Buda, va ku zuba. Yerwa. Utavuga ngo gira misereri. Ngwino, ngwino, va ku zuba. Naze ku zuba, nahagarara. Oya, mwese nimuve ku zuba. Kwanza muhamagaraze. Namuhamagaye, gira igwara. Reka nze muyobore, reka nze mwizane. Oya, sohoka, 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 sohoka! Uvuze ko ibyawe, ariko ngwino. Ese ubundi uratinya iki? Sohoka. Ariko si uri kumpamagarira ibi? Sohoka, witaba umuyobozi nguriya. Umuyobozi bwoko ki? Itaba umuyobozi. Komera mudugudu, komera mwa. Wakubona ukuntu hetaye se ibitugu yagira ngo. Makuru y'iminsi? Makuru ni meza. Mituweli narishuye ariko. Ndabizi neza. Eh. Hari ibindi bindi reka. Mituweli ntabwo aricyo kibazo gusa. Ibihe? Hari ibindi, ngwino wumve, turakeneye. Dukeneye ko udutiza amatwi tukagira ibyo tuvuga. Ibindi biki? Madamu arakubwira, nawe ni umuntu. Se waretse gusuzugura abantu? Madamu wuhese? Umugore wawe ugirirwa uramwihakanye se? Ntabivuga afite Yego, benshi. yego. Do reba, do madamu buhe muri twe? Niko girirwa. Birivuze. Uje urangabanyaho ibintu by'ubukozi bw'ibibi, ntitwasezeranye? Se twasezeranye Usazanye kunca amahane. Twasezeranye kunca inyuma ra? Muyobo, uje urandeka nawe. Yaka. Mbwira ibyo urambwira, hari inama ngiye kujamo ntakereza Ubundi n'ibi abantu. ni nk'inama muzehe tuzi. Yaka, mwana wanjye. Inama iruta indi n'ubundi byose. Yaje. Umugabo wanjye. Yaje, nguyu. Inde? Dore nguyu. Inde suye? Dore nguyu. Ngwino Yaka. Umugabo wanjye. Stop, stop, taxi! Imyaka 2 maze muri gereza Rekera warampfiriye. umwana, asubira aho wari uri, wakoze ibibi. Umugabo wanjye yabaye gute? Kumpobera njyewe, papa. Hafi, hafi. Papa. Yaka. Mwite nsubire. Yaka, Yaka. Mwite nsubire. Tuza mwana, tuza. Oya, mwana wanjye. Muyobozi, ya papa yo Tuza mu tubikemure. Yaka, tuza tubikemure ibi. Girirwa. Yabaye nabi disi. Okay, ndasaba ijambo. Wapfungije, wari uzi ko nzagwa muri gereza. Reka tuza, tuza, tuza. Okay. Birakemuka byose. Weho. Yaka, Birakemuka. mwana wanjye. Muzehe. Umva. Na byawe. Ngiye mu nama, turavugana mvuye. N'iyi tuje muri Ujya hehe? Ujya hehe? Ugumye hano gato. Inama dukeneye n'ubundi. Ujya he? Ujya he? Ni wowe dukeneye cyane kurusha abandi. Ujya he? Gabanya umutontomo. Kuri iyi nshuro ntabwo ushobora kunkanga. Wankandagiye kenshi, umukinagiza kenshi, ariko kuri iyi nshuro izina ry'Imana, niyo mpamvu nazanye Wowe uraza umuyobozi. kumpobera, sanga umugabo wawe. Yaka, wowe na mama wawe mutuze, ariko mutuze wowe na mama wawe. Umva, sanga umugabo wawe nguriye. Dore wa mugani kishwa aha ngaha. Mumwegereze mama, mumwegereze. Girirwa, ukuntu bimeze, urabizi ko umwana wawe yari amaze iminsi ari mu igororero. Ndabyibuka. Iyabaga mu buroko. Kandi uzi neza ko ari we waduhamagaye ajya kugenda. None rero yatubwiye ko Kakanya ufunguwe utemwa. Wari uzi ko agiye guheramo? Ntabwo dufunga burundu muze, urabizi turi leta y'abaturage. Nta nubwo bimushimishije. Ariko icyaha yakoze ntiyagakwiye kuba avuye iki gihe. Nitwe tugena amategeko, ntabwo ari we muzehe, ntabwo ari wowe. Fani, ubwo rero uyu mubyeyi yaje kuruhuruza. Ndebere kugira umubyeyi nk'uyu rwose ukwifuriza urupfu. Yakamutuza, mutuze. Mama, ihangane. Mama watu. Ihangane, humura, niyiziye. Sinakubwiye ngo Mama, tuyihubuze mukanga? Gerageza, Mwanyebere. gerageza. Mama, ihangane, yaka yaka. Mukiri aho nimwumve iryo jambo, mwumve ijambo bijiyo bijavuze ubu noneho no kongera kumwita umugabo wanjye. Gerigwa. Aravuze ngo yaramubwiye ngo bayihubuzemo. Ubu si ubwo ubu gutuye ubivugira aha ngaha, ubu ngubu si wari wabihishe? Icyo si icyaha cya kabiri. Ariko muzi kugira amatwi. Buriya nk'ukuntu Ata sinkubajije nti mbese iyi mbuga iyo ubyuka urayikubura neza yose ikaba dede? N'ubundi yabivuze, reka mbivuge. Ndasaba Rwose ijambo, yego. Umugabo wanjye n'ubundi araje, Imana ishimwe yo kabyarira. Umugabo wawe ye, umugabo wawe ye. Mureka ata amahomvu. Ubwo muje kuryama. Inde? Yakasi, wari umukumbuye sha. Umusaza nawe rero. Komborwa n'iminsi. Umva muze. Yakawe. Uri papa, ariko ubu ngubu. Nakubahuka kano kanya. Oya. Nuko n'imbere y'abayobozi. Uyu mugabo wanjye rwose, Birakemuka. ibintu byose nabikoze kubera Egera ko papa, ngukunda. Egera papa, niwe mugabo wawe. Ni Kubera urukundo. ko ugira ute? Umuretse wumve amahomvo. Ngo urukundo. Njye impamvu Icyo nabikoze. gicucu, ubu sinjya ndatikura nyoko ntikure n'umugore wawe. Ariko indangagaciro zarashize burundu. Mva mutuze, ariko mwihangane, mutuze dukemure ibintu Njyewe dukeneye no rwose kugenda. n'ubundi yabivuze, reka mbivuge, kandi ikigiye gutuma mbivuga ni uko umugabo wanjye aje. Ceceka twumve mukore. N'ubundi rero ibintu byageze ku karubanda kandi umugabo wanjye yaje rwose. Yari rwatuze. Wawe yaje. Naho kugira ngo umugabo wanjye ahere Umugabo muri wawe gereza. yaje di. Reka twumve, tumenye ukuri, reka tumenye ukuri bashobora kuba Uhakane utsimbarare, ndaguha miliyoni 3, ndaguha sheke. Utangiye Nta kwandika miliyoni. ruswa. Iyo ni ruswa. Icyaha cya gatatu. Icyaha nacyo. Enye. Iyo ni ruswa. Hariyo mvuze rata. Duka Fani, komeza, komeza. Usa Turashaka kugenda. neza. Komeza. E, nako uri uwayaka. Komeza, komeza, Fani. Ngewe impamvu rwose ngiye kubivuga byose, nkigera muri uru rugo, Kireke gipfuneke. Nkigera muri uru rugo, uyu musaza yanteye ubwoba, antera ubwoba, ambwira ko umwana wa mbere Narakwirukanye. Antegeka ko umwana wa mbere w'imfura tugomba kumubyarana, antera ubwoba Nyuma ya bigera kaminuza. ubwo noneho avuga ko ngo iriya nzu yaduhaye ngo agiye kuyidusohoramo, ngo nintaryamana nawe ngo kandi ngo azakoresha uburyo ashoboye, ngo kubera ukuntu ngo yankunze. Ngo baragutunganyije neza. Ngo Neza. yanapfa, ngo niyo yapfa. Niyo yagira ati. Ndagiye mu nama, turi Oya, kumwe. Umva bija, reka birangire. Hagarara aho ngaho. Uko byarangira kose n'ubundi uragenda, humura, ufite ubundi buryo uri bugende. Hari uburyo ugendamo. Komeza. Uragenda. Mugore, Uko byagenda mugore kose wanjye uragenda. mwiza. Arambwira. Nako mugore wa papa mwiza, gukomeza. Tuza yaka. Nje si wamuzanye. Ariko nawe ndagukunda. Mutuze, Niyo mpamvu- mutuze. Urankunda ye. None se ngewe basi wumva urukundo nagukunze, iyo Handi ko wa musaza w'umukungu uri iyo ntabikora baba baragufunze, bari no gupfire muri gereza. Ubwira ko ari kwa bijiyobije. Ubu uhamagaye ninde? Uyu ariko yari gupfira muri Umva. gereza, umugabo wanjye. Umva, ngewe ndakubwiye ngo uzakomezanye na papa mu buriri. Oya. Njye kongera guhurira nawe mu buriri. Oya, ariko Oya, njye ntibamfunge rwose, ndavugishije ukuri kose. Bernard, abayobozi badukuriye bahageze. Ni umusaza. Uwo nguwo, urumva ukuntu bimeze. Komera. Nta bintu byinshi. Fande. Byose arabizi, reka kunyegereza. Muzehe. Wanshikiye rwose. Simba ni gutonda wa musaza. Minsi. Iki? Iki? Minsi. Erigwa. Iminsi. Cemisi. Minsi. Uvuka he? Ndakubaza. Ndakubaza ngo uvuka he? Navukaga iriya amazi muri yanjye zitari yakama, hakurya yayo. Erigwa. Ababyeyi bawe uwo gusa amazina yabo? Yego. Kuba utari tayari? Ndi fresh. Bitwa bande? Mama ni Tabu. Iso? Eh? Iso ninde? Macibiri. Ariko Bija, bija. Reka nkubwire rero sha. Yego. Yigize umusazi kugira ngo babone ko afite icyo. Mutuze. Mutuze. Hano noneho byafashe urundi rwego. Mva muzehe. Yego mutware. Ntabwo nje hano kumva amahamba. Ndi kubyumva. Eh? Wahoze uvuga ko Ariko ugiye nyine gira ugende. Urebe mbese ufite, katugende rwose, wanshikiye sinisakanye. Ejo bija we, wahoze waka kugenda. Agahimba kandi kataraza koko. Turabivugana. Wowe mu ngutiya hankozeho. Genda. Nibura genda wumve ahantu wari waranshyiriye umwana. Mama, wenda. Nawe numarayo nk'umwaka. Babibwire mugabo. Eh, we nawe fata ibyawe. Ugeze amahirwe ibyo unsohokere mu rugo, mfite umwana umwe. Ariko ni ukuri rwose ndavuga. Umva, mureke dukomeze ibintu ku murongo. Yaka, oya, ntabyo dukomeza, ikibazo kivuyemo. Yaka, n'ubundi uyu mugore umuzana, narakubwiye ngo uyu mugore usa n'inyama y'inyoni. Uyu mugore usurya nakuvuga ngo muzamushobora. Nahambire, nahambire. Simushaka mu rugo rwanjye. Nahambire. Umva mbabwire, ntabwo mufite uburenganzira bwo kuvuga. Nta sezerano mfitanye nawe, Umuyobozi, nta mwana dufitanye. Umvikane. Umva muyobozi, nta sezerano mfitanye n'uyu mugore, n'ubundi namukuye ku muhanda, nasubire kuri kaburimbo. Banyemereye twumvikana ya kaburimbo. Uyu mugore nataba uwawe, yamaze kuba uwa papa wawe, urabyemera? Ntabwo ubyemera? Ntabwo ari uwanjye. Ahangaha ni kwa Siko, sibyo? Ntabwo umuntu yirukanwa nk'umuntu.